Okay. Hello guys. Nshikubereka application irimo ibihugu byinshi ushobora gucagura mu gihugu cyawe cyangwa se n'umuyoboro ukoresha cyangwa se n'ahantu hose ukoresha ugasanga bimeze neza cyane. Ikoreshwa abantu benshi cyane ariko benshi cyane urabona ibihugu byinshi wacaguramo aho uherereye noneho wowe akaba ariho uri bugire iki uri bugira aba Kenya irimo abahe bose za Airtel zose ziba zirimo abakoresha imiyoboro yayo yose ba Uganda bose Tanzania urabareba biba birimo guys. Reka mbereke rero ukuntu iyi application ikora. Iyi application ikora ni application nziza cyane, internet iravuduka irihuta cyane imeze neza guys. Okay, bisaba kuyifungura mbere na mbere ufitemo megabyte data. Bisaba ko ufite data utazifitemo mbere na mbere kuko hari ibintu bisaba yuko biri mu downloading guys. Ngisanzwe imeze uku aha nge nasoje kuyikora. Iyi application yasojwe gukorwa kuko imeze uko. Aha nkanzeho ngaha kuri connect byahita birangira ariko nabyansaba kuko ndi mu Rwanda byansaba kubanza gushira ku Rwanda wenda nkamanura guys nkashira hehe kuri Rwanda nkamanura nkareba ku Rwanda akaba ariho ndi bushire ku Rwanda guys nkanza nkashira ku Rwanda hano harimo cukumbura nashize mu Kinyarwanda Airtel Tigo ubwo abayikoresha nuko. Okay, noneho guys kambere cyukuntu ikora. Urabona nge maze kuyinjiramo. Icyo akora wowe urafata application yawe nkuko bisanzwe winjiye muri application byamaze kujyamo nago dayemera gutangirwa biragoye ufite warayigiyemo ntago ijyapfa kongera kwemera yuko wayitangira. Okay guys, noneho urazamuka kutu tudomo tubingahe sorry kutu tungahe tutudomo tungahe ututatu. Noneho nudukandaho guys nudukandaho nge nubwo nadukandaho urahita uzamuka rugura kuri kabiri kuri config update. Noneho umaze kwakanda nge ntago ntakanda byemere kuko irimo nge yamaze kubirimo ntago ntakanda byemere we ntago biri buze birimo nkuko Airtel Uganda. Ibyo Airtel Uganda ubibonamo nkuko mbere na mbere ari uko nibura byamaze kuba yakora mbese wayiconnecta kuko nagira nayiconnect ngiye kugamba bibereke neza. Okay, noneho yukanze kuri twa tuntu tubiri ugenda hano kuri kabiri kuri aka ka kabiri umaze kujya kwa kano kabiri ugakanda nge nubwo nagakandaho ntago kakemera ariko ugakandeho irahita ikwereka kiri loading utegereze loading. Isoje ku loading barahita bakuzanira ibigambo birimo ariko harimo ahantu hasurinye hari amabara y'amakureri hatatu hariho utulinki dutatu. Link ya mbere urayireka ya kabiri aba ariyo wongera ugira ute uhita ukandaho link ya kabiri. Ya gatatu nayo uyihorere. Ya kabiri nuyikandaho irahita igutwara muri za Chrome igutware mu bivanye mbese na application zawe ufite muri telefone igutwaramo ikwereka ku downloadinga agafayiro ku gafayiro ukadownloading ukareke kaze gashike nikorongiza gushika ku gafayiro ubwako gasoje irahita wisubirira inyuma bisanzwe kuri buto yo gusubira inyuma ku ruhande nkuko telefone yawe bigusaba cyangwa uko wabigenza kose usubire inyuma nkuko bisanzwe. Noneho nusubira inyuma barahita bakwereka nibya byakunze ukanunwa kabarodinze neza kasoje barahita barahita usanga application yawe yabaye Airtel Uganda nkuko bisanzwe ihitiza ari Airtel Uganda. Usanga yaje ari Airtel Uganda wowe rero ukanda nkuko bisanzwe urinjiramo muri aka kantu
nkuko bisanzwe nkuko nako ndabibereka, ugakandaho nk'indi bisanzwe ukinjira bivanye n'igihugu urimo. Ariko ubitangira kubikora kuko bisaba kurodinga ako kantu, ubitangira kubikora ufitemo megabyte, urumva kuko ura downloadinga naga file kaza kuba kahita kazamo direct, kandi ubwo bisaba kuba wagize iki, kuba wakadownloadinze. Rero aka gafayiro wa downloadinze kazahora kari muri telefone yawe, naho kazagira. Kuko ndi mu Rwanda ngewe, reka mbereke wenda nkande ku Rwanda ngiye u Rwanda, kankande ku Rwanda, u Rwanda nguru, kankande ku Rwanda. Aha nashize ku Rwanda, urana harimo cukumbura u Rwanda uko mubibona, ngibi urana birimo. Wewe ureba igihugu ukoresha cyangwa umuyoboro ukoresha uko wanditseho bihita byemera. Reka noneho dukande hano kuri iki, kuri connect nkuko bisanzwe. Reka nkwereke nkande connect. Ana connect ndi aha nakanze, sibyo bakwerekana telefone uri gukoresha yariyo, ubwoko bwayo, urabona umuntu uhitubona niyo ndi gukoresha ubwoko bwayo, byose uhita ubibona mbere. Urareba bari kwamamazamo, urareba aha handitse connect, urabona aha harimo connect, ariko itonde hepfo hari ukuntu banditse hepfo urabona kuba hepfo ubona bahanditse mwuko, bishobora guhita ubona agafunguzo kari kwanga kuza. Bisobanuye yuko uhita urekera, uhita usubira home, ugasubira hano, sibyo? Mbese nawe urabizi hari ukuntu byanga, ugasubirayo, wasubirayo ukongera ugakanda connect, ugategereza kandi, sibyo? Mbese n'agafunguzo ubwo kaba kavuyemo ubigenza uko, ugasanga bimeze neza cyane, sibyo? Kanze mbereke, urategereza nta kibazo, urategereza ikamanuka ikaza. Connect, gafunguzo kagize ute kaje, gafunguzo kagize ute kaje, kuko kaje rero hano yaje connect hepfo kwa bino bigambo biba byajemo. Ubona byandi disconnect none ntago byajemo. Mbese ubone byanze usubira kuri no home, ukongera ugatangira. Hano baba bari kubarira nuko bigenda kose, ariko kubarira uko bigenda, ariko kubara amasaha ivuye murongera ugatangiza n'ibindi ntago kajya karangira. Guys, kakantu katabacika cyane, kambereke uko gakora neza. Ahubwo reka nkwereke nta megabyte mfite ngewe, niko ubu ndi gukoresha ibihe byose. Wigira kuri YouTube ukareba utuntu twose ushaka, connection ziba zihuta, namwe murabireba. Reba izi connection ukuntu zigenda, si bya bindi byo kugenda gahoro. Aka video reba, ubu reba iba yihuta, ibigenda iba yinyaruka. Reba, urabona ibigenda uko bigenda kose, wirebera akantu kawe nkuko bishaka, tunuze yo bigenda nkuko bishaka, mbese nta kibazo cyabyo muri kabodega. Noneho urabona nkuko bishoboka, mudutera inkunga, mudukande subscribe kuri ya YouTube channel yacu Jean Claude Menya byinshi. Ja YouTube channel wayisura ukadukanda subscribe, like. Haba ari utuntu tw'ubwenge cyane, haba hariho ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga bimeze neza cyane. Guys, utazacikwa n'ututuntu. Guys, murakoze cyane kandi abakunda cyane. Mukomeze mudutera inkunga kuri YouTube channel yacu, mukanda subscribe, hama mukanda na za like nyinshi. Zamudutera inkunga, muzasanga utuntu twishi tw'ubwenge, utuntu twagufasha gukomeza umeze neza. Guys, thank you, murakoze cyane.